Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Ano mwanya mwiza. Dutuze twumve icyo Imana ivugana natwe kuri uyu munsi. Kubera ko ijambo ry'Imana turayikunda, ijambo ry'Imana niko kuri. Kandi iyo tumenye ukuri kuratubatura. Kandi umuntu abatuwe abaho neza. Imana ibahe umugisha rero. Kubwo kumva ijambo ry'Imana, kubwo gutegereza. Ntabwo turi butindi. Mbere yo kwinjira rero mu ijambo ry'Imana Imana yampaye, reka dusenge. Imana turagushimira umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya dukunda, ni umwanya tuba dutegereje. Umwanya wo kumva ijambo ryawe Imana, umwanya wo kumva icyo utubwira. Mutima yacu turize imbere yawe, ubwe natwe twumve kandi twumvire. Ijambo ryawe turarikunda kubera ko twamaze gusobanukirwa neza ko turikeneye kandi ko ari ibyo kurya by'ubugingo. Reka rero ryakanya rifashe imitima yacu, n'abazaryumva nyuma nabo bazafashwe naryo, kandi rijye ridutera kugukunda Mwami no kukubaha igihe cyose. Ijambo ry'Imana rijye ridutera kubaha Imana no gukora ubushake bwayo. Ijambo ry'Imana rijye ritumurikira. Urakoze rero Mana, nciye bugufi ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana rero nahawe uyu munsi ni ijambo usomwa itangiriro. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri Aburahamu. Kubera ko Aburahamu turamuzi, niwe twitirirwa sekuruza w'amahanga, sekuruza w'abizera. Aburahamu ni umuntu ukomeye, twubaha. Imana nayo yaramukunze, iramutoranya. Tugiye kuvuga kuri Aburahamu. Itangiriro ibice 17, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 8. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo Imana ihindura amazina ya Aburahamu na Sarayi. Aburahamu amaze imyaka 99 avutse, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati: Ninjye Imana ishobora byose, uyu ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose, nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe, nzakugwiza cyane. Aburahamu, Imana iramubwira iti: Aburahamu arubama. Imana iramubwira iti: Dore isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye, nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi, kandi ntuzitwa ukundi Aburahamu, ahubwo wiswe Aburahamu kuko mugize sekuruza w'amahanga menshi. Kandi nzakororotsa cyane, nzatuma amahanga agukomokaho n'abami bazagukomokaho, kandi nzakomeza isezerano ryanjye nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho rigeze ibihe byose, ribisezerano rihoraho, kugira ngo nkubere Imana wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho. Kandi wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwawe, igihugu cy'i Kanani cyose kuba gakondo y'iteka, nanjye nzaba Imana yabo. Imana ishimwe. Aburahamu Imana yamuhinduriye izina, Imana yaramukunze, iramutoranya, iramuhamagara, nawe arayumvira. Imana yaramuhamagaye, nawe arumvira. Imana iramwimura, nawe arumvira. Imana imuha amabwiriza, nawe arumvira. Aburahamu rero yakoze ubushake bw'Imana. Mu by'ukuri umugambi w'Imana kuri Aburahamu wagezweho. Ikimana yamushakagaho, ikimana yamuhamagariye, ikimana yamutoranije cyagezweho. Isezerano ry'Imana na Aburahamu ryagezweho. Imana ishimwe. Imana idusobanurire. Imana yaramuhamagaye na warumvira. Aha bishatse kuvuga ngo mu by'ukuri hari abantu Imana ishaka, hari abantu Imana ihamagara ntibumvire.
bayumvire hari abantu imana ishaka gukoresha ntibayumvire hari abantu imana ishaka kugira n'amasezerano ntibakunde kubera ko buriya imana iza kubwira Aburahamu iti va mu gihugu cya so va muri buriya bakabudaya mujyane mu gihugu nzakwereka yaza kwanga akavuga ati se ndajyaho ntazi ese imana ibindimbwira ko bidafatika ese ko ntari kubishyikira mu byukuri yo yanga akaguma muri buriya bakarudaya imana nayo ntakundi yari kubigenza bene data tube maso tujye dusenga cyane tumenye n'iki imana idushakaho tumenye iki imana idushakaho twumvire wambaza uti se nge ntirampamagara wambwira uti se njyewe nzumva ijwi ryayo gute nzabwirwa n'iki kuri kumbwira ngo nimva hanjye ha nzabwirwa n'iki ko imana ikunshaka ahangaha biroroshye dufite ijambo ry'imana rituyobora iri jambo ry'imana ririmo byose umuhamagaro wawe mwene data uri mu ijambo ry'imana niwumvira ijambo ry'imana ukumvira icyo imana ikubwira kumvira amategeko yayo ukareka ikibi ugakiranuka ugakora ubushake bw'imana ugahora imbere y'imana byanze bikunze uzamenya umugambi w'Imana ku buzima bwawe uzahishurirwa icyo Imana igushakaho uzahishurirwa aho Imana ishaka kuba uzahishurirwa icyo Imana igusaba gukora byanze bikunze uzabimenya Aburahamu rero yatubereye urugero rwiza Imana iramuhamagara aritaba Imana iramwimura aremera ava muri Uriya bakarudaya ajya Imana imuganisha mwene data cyangwa se abumvisha ngo ry'Imana kenshi hari igihe Imana ibidusaba kuva ahantu tujya handi aricyo kinanira abantu mu gihe cyanone hari nk'Imana idusaba kuvamo tukabyimuka rwose tukabihunga tukajya handi hari ahantu Imana itagushaka haram hani imana yashaka kuguma imana idusobanurire harahantu imana ishaka ko wimukira ukava mu bidafite umumaro ukava mu bidafite umumaro ukava mu byaha ukava mu bigare ukava mu bigrupe bibi harahantu imana igushaka mwene data nkuko imana yabwiye Aburahamu iti va muri Uriya bakarudaya hari ahantu Imana ishaka kumva ntabwo ijambo ry'Imana rimanukira ubusa haba hari impamvu hari abantu Imana ishaka ko hari aho bava bakagira ahandi hari abantu Imana ishaka kwimura Imana idufashe kandi yamara kubimura ikabagirira neza ikabaha amasezerano kandi meza mwene data niwumva ijwi ry'Imana ntiwinangire haraho Imana ishaka kugukura uyemerere uve muri ibyo nawe urabizi va muri ibyo ngibyo nawe ubona bidahesha Imana icyubahiro wemere wimuke ujye mu mwanya wo gusenga mu mwanya wo gukorera Imana mu mwanya wo kubaha Imana mu mwanya wo gukora imirimo myiza mu mwanya wo gutekereza neza kugambirira neza mu mwanya w'urukundo gukunda abantu cyangwa se mu mwanya wo kwihangana hari abantu bamwe Imana iri kureba igasanga batarimo kwihangana mu gihe cya none Imana yashaka ko wimuka aho hantu ukajya mu mwanya wo kwihangana Imana ikakugirira neza hari abantu Imana ishaka ko bimuka kugira ngo ibahe amasezerano Aburahamu yaremeye arimuka Imani muha amasezerano akomeye Imani muha umugisha imuhindurira amazina hari abantu Imani ishaka guhindurira amazina Imani idufashe cyane hari abantu Imani ishaka guhindurira amazina hari abantu bari ahantu hatari heza hari abantu bari mu bintu bitari byiza hari abantu bari mu mubabaro hari abantu barushye hari abantu baremewe Imana irashaka kubimura ikabaha amasezerano kandi meza ikabahindurira amazina icyamahantu ukahumva Imana idufashe cyane
Imana rero iramubonekera amaze imyaka 99 avutse yanguye ati ninge Imana ishobora byose ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose niki Imana idushakaho ni Imana ishobora byose irashaka tugendera imbere yayo kandi tugatungana rwose nibyo nababwiraga aho nisha ni Imana nishaka kutuganisha tuve mu bidatunganye tuve mu bidafite umumaro tuve mu magambo apfuye tuve mu kugambana tuve mu gutukana tuve mu kurwanyanya tuve mu ibintu nk'ibyo Imana ashaka tubivamo tukimuka tukajya mu kugendera imbere y'Imana no gutungana no gukora ibyo Imana ashaka gutwimura ngo nange ndasezerana isezerano ryanjye nawe nzakugwiza cyane isezerano ryiza cyane Aburahamu arubama aratinya kuvugana n'Imana ishobora byose ari kuvugana n'Imana ishobora byose ntahangaye no kwireba mu maso arubama mucyo wayo wari umukwiza arubama arubama Imana iramubwira iti dore isezerano ryanjye ubwanjye ndari guhaye nawe uzaba sekuruza amahanga menshi kandi ntuzitwa ukundi Aburahamu ahubwo wiswe Aburahamu kuko mugiye sekuruza amahanga menshi kandi nzakororotsa cyane nzatuma amahanga gukomokaho n'abantu bazagukomokaho isezerano rikomeye cyane gendera imbere yanjye utungane ubundi wirebera agakiza k'Imana kandi nzakomeza isezerano ryanjye nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho rigeze ibihe byose nibisezerano rihoraho kugira ngo kubere Imana wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho Imana ishimwe Imana ikuvugana na Aburahamu n'abazagukomoka bose iryo sezerano ni ibyawe Imana ishimwe kandi wowe n'urubyaro rwawe uzakurikiraho nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwawe igihugu cy'Ikanani cyose kuba gakondo y'iteka nanjye nzaba Imana yawe Imana ishimwe yari imuhagurukije nawe aremera irangije iravuga iti nzaguha Kanani ho gakondo urubyaro rwawe abazagukomokaho nzabaha Kanani bayibemo ndi Imana yabo nabo baba bana banjye babo ubwoko bwanjye Imana irirahira Imana ishimwe Aburahamu arabo umugisha ahabwa umugisha n'Imana kubera ko yumviye kumvira Imana bituma Imana ikora kaduha amasezerano n'abazadukomokaho n'abazadukomokaho twitoze kubaha Imana twitoze kubaha Imana twitoze gukora ibyiza twitoze gukiranuka kugendera imbere y'Imana kugira ngo n'abazadukomokaho bazabyungukiremo bene data Imana ibaho umugisha uyu ni Aburahamu twavugagaho mugabo mwiza cyane Imana yakunze yarebye umutima we asanga ntagendera mu bigirwamana ntagendera mu bugome nta kibi kiri mu mutima we Imana iramutoranya imugirira neza mwene data ndakwifuriza gutoranywa n'Imana ndakwifuriza kwimuka ukagira ahantu uva ukajya aho Imana iri kukwereka kugira ngo Imana igirane nawe amasezerano Imana iguhe ibyiza ndetse n'abazagukomokaho Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye kuva ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye risubizamo inkomezi Aburahamu yarakumviye yemera guhaguruka yemera kuyoborwa nawe yemera kugendana nawe nawe umuha amasezerano akomeye kandi amasezerano urayasohoza umuha Kanani ho gakondo n'abazamukomokaho warabikoze uri Imana isezeranya kandi igasohoza uri Imana itabeshya uri Imana ikomeye uri Imana ishobora byose ndingize rero ngo abumvire ijambo nabo bagira aho bimuka bagira ibyo bareka ni ukuri kugira ngo nabo bahabwe amasezerano kugira ngo bagirirwe neza urakoze rero reka ijambo ryawe uriherekeshe imirimo n'ibitangaza kandi kibaye gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu
imibabaro n'ibyaha katwuzuza na si